None se nyakubahwa Putin, inkuru turi kumva nizo? Mumaze iminsi mwumva intambara iri hagati y'Uburusiya na Ukraine, mukaberwa impamvu. Ariko buri impamvu dushaka gufata kari agace ka Kiev, nuko harimo ibiti bya voka byinshi. Kandi hano mu Burusiya dukeneye voka zarabuze. Kuko turamutse dufashe kari agace, ndatekereza voka hano muri mu Burusiya twabona voka nyinshi kandi zinahendutse. Bura niyo mpamvu turimo turashaka gufata kari agace kugira ngo tubone uko dukontrolora voka izinjira n'izisohoka mu Burusiya. Nyakubaho, muri make se mu Burusiya cyane cyane muri Moscow, avoka ihagaze angahe? Muri make ya avoka hano muri Moscow, tuzikeneye turi benshi, nanjye ubwanjye ku ifunguro ryanjye rya nimugoroba saa sita na mu gitondo nago habura avoka. Ubwo urumva rero niba nkanjye nka perezida nshobora gukenera kurya avoka, umuturage uri hasi nawe yayikenera. Kandi urumva ko kubera ko hano mu Burusiya bitewe n'ubukonje, bitewe naho duherereye, voka zaho zishobora kuba zibura. Akaba ariyo mpamvu rero dushaka gufata Ukraine kuko harimo ibiti byinshi bya voka. Nyakubaho, muri make se mu Burusiya cyane cyane muri Moscow, avoka ihagaze angahe? Mbere yuko dutera Ukraine voka, tuyibariye mu mafaranga y'Amarusiya, usibye ko wenda kino kiganiro gishobora kuba kiri kurebwa n'abantu benshi batandukanye, tubishyize mu madolari, voka imwe ibihagaze amadolari 60. Urumva ko ibiciro bya voka hano mu Burusiya byaratumbagiye cyane, akaba ariyo mpamvu rero dushaka gufata Kiev. Urumva ko igiciro cyahananuka ku buryo voka yagera no ku madolari 5 cyangwa se munsi ya 5. Aho turakumva. None se Putin, kuki uri gushinga izamuka ry'ibiciro hirya no hino ku isi, cyane cyane mu mujyi wa Kigali? Ibyo kuba ibiciro byazamuka nko mu mujyi wa Kigali, ndi kumva ngo isukari yarazamutse. Ndi kwibaza niba intambara iri kubera hano muri Kiev, niba iri kubera mu bisheke bya Nyabarongo, bikanera ishozi kumva ngo abamotari bo muri Kigali nabo ngo barimo baruriza ibiciro bya transport. Nkibaza niba misile ziri kugwa Kiev ziri kugwa no mu mihanda ya Kigali. Ibyo ngibyo ndumva bitareba president w'Uburusiya, mwabibaza ababishinzwe. Hari ikindi kibazo twifuza kukubaza? Turi kumva ngo bagufatiye ibihano, amabanki yo mu gihugu cyawe cyose barayafunga, ndetse n'igikombe cy'isingo ntago uzakitabira. Urabivugaho iki? Ndagira ngo mbwire isi yose muri rusange ko kuba mwafatiye imyanzuro igihugu cyacu cy'Uburusiya ngo mwafunze banke, ndagira ngo mbabwire ko njyewe n'ubundi nasanzwe mbitsa amafaranga muri banki yo hanze y'igihugu. Njyewe amafaranga yanjye nyabitsa muri banki y'igihugu cy'Uburusiya. Haramutse hagize n'umuturage ushobora kuba yabikaga amafaranga muri banki ziri hanze y'igihugu, ibyo ntabwo byabitubera, byaba ari ubugoryi bwe. Hari ibihugu byashatse guprofitira mu kavuyo kubera ino ntambara yo gufata ibiti byo muri Kiev byavuka, bagashaka kugira ngo baburizemo imyenda bari baturimo. Ndagira ngo mbabwire ko nyuma yo gufata Kiev, uwo mwenda ibyo bihugu bitubereyemo tuzajya kuwizanira. Ibyo ngibyo byo biranoroshye, ndumva atari n'ikibazo. Mu minsi yashize nagiye kumva numva banyambuye inshingano zo kuba umujyanama mu bijyanye na taekwondo ku isi. Ndagira ngo mbabwire kuba mwanyweye ku bujyanama na taekwondo nize ntabwo mwayinyweyemo. Icyo ngicyo nacyo ndumva ababikoze bashobora kuba barahubutse, kuko ku bwanjye taekwondo iracyandi mu maraso. Naho ku by'igikombe cy'isi, ngira ngo mbabwire abakinnyi bazakina n'abasirikare bakomeze barwane, kandi nimutanabikora nzifatira umwanzuro. Nyakubahwa Putin, uwuhe mwanzuro? Nyuma yo gufata Kiev, nzafata stade zose zo muri Qatar. Niba muri igihugu kizakira igikombe cy'isi, mfite misile zabasha kurasa stade zose zakwakira igikombe cy'isi.